banyita Zanda. Ariko nimba ugiye kureba iyi video, ikintu cya mbere nkusabye, kora like, ukore comment kugira ngo tubashe kumenya ibintu dukora nimba mubikunda. Kandi ikindi, ibintu ni mwebwe tubikorera. Nimba utarakoze kandi na sub, yikore kuko ni ingenzi. Hari video nziza nyinshi cyane tugiye gukora. Uyu munsi ntabwo urancika do. Jesus! Ariko zandumenya none uno munsi wasaze. Urantangira kuri uyu magarika ngo ngiye kuvumba njyari gahunda mfitanye nawe. Umva nkubwire wizi, ngenda kuzi neza uri ingegera nta kindi kintu wakora atari ukuvumba. Rero nanjye niyo mpamvu. Sha! Uyu munsi nuncika. Njyewe mbe kuroyiro. Kozanda, ivumba ryawe uno munsi nabwo ngiye kuvumba. Kubera ko ahubwo uno munsi narubwo nzi ko ndi burangize nyiri muzima. Ubizi hari ahantu njya njya kuvumba ngo nkusige. Umva umbwire wizi, ngenda kuzi neza ukunda kujya kuvumba ukansiga. Kandi noneho ahantu henshi wagiye ugenda kuvumba ukarya neza waransize. Profesiyana waransize, wagiye amaransize kwa Rudomorosi. Ako ni heje no kuba rya kumara yego kumara no kwa Christian uyu munsi nako uransigano pe Zanda umva nkubwire rwose nge nago ngiye kuvumba kandi byo kujya kuvumba nka gusiga hari kera subizi nago ngiye nako ndakugusiga ngo ubu nabivuyemo ikintu ndi gukora ni gahunda nago napfa kwikubwira ahubwo kandi igendere ariko cyo nkusabye sonkurikire rwose wihangana ushaka ikindi ukora sonkurikire Jesus God have mercy upon us. Ngo nago ugiye kuvumba ugasandi waba ugiye ni hehe koko ko weho nkuzi umva aho ujya ndagukurikira sha izo filiti turazisangira pe yindi simo yese duburire hahandi nange ndaje ndi mu nzira sawa nari bituhahurire dore naje sawa oh my god man aho twavugaye ko turi buhurire ko mutarahagira wapi ngiye nahageze mamaza umwanya munini nategereje narambiwe mwimbwira ngo murahageze murese ko nababona sawa nari bimutebuke
nibatebuke kabisa kuko ngenda bona bari gutinda. Umva ibi ngibyo rwose byariwe. Nigiye narimaze narya gafiriti. Jesus is Lord. Gahunda twari dufitanye n'isaha ntago muyizi. Urumva ukuntu byanyuze rata twagize akabazo kagiye gatandukanye mu ngo n'iki urumva ari umujama twari dufitanye gahunda twatutenguha sibyo ariko twe nta kibazo turiteguye twita yacu uya sabizi si ubundi muri karitsiye birumvikana uwo wabanje no gutegeta bose usanga ubizo ariko n'ubundi gahunda turacyayifite ni yayindi ubukuru bimeze uko byagenda kose ubwo twatinze gahunda ni yayindi nta kiri kibuhinduke tugende ho ahubwo amasaha arimo aradufata tugende tiko Jesus is Lord. It was at this moment that he knew he fucked up. Uno munsi kabisa deal is done ndarara ntonje deal kabisa ako mwana yaje umuntu ikigoryi natunye kugiye kuri abandi baje makire ko Jesus ati mufite kabisa ubu ngo wagize ikiza nkakinyuza misaso bavuga ngo ndu mugome ati mwana yaje ko gira kimwe n'icya kugira ngo kuko wabibone Jesus bose babone ibigoryi bije ariko ndatanyuzamo kimwe saso kabisa Jesus aba batipe kubabona byamvune aho twa twavuganye turi buhurire nabashatse ndababura biba ngombwa ko mbategereza wagiye urwenje wa gikaritasi ntago siko twa dufite igihe gitoye na kibazo ubwo wabonetse reka tubikore n'uko amasaha tugera ahubwo se nari nyene wa gatatu kandi abona muri batanu naho ndi muntu wambonera ndi muntu akaza agakora iki kiraka shareka reka pe hari n'icyari cyankurikiye ariko cyo nagisize inyuma ni ikintu kikivumbye kibereye aho ngaho rwose wapi nta kintu cyadufashe nawe wambonera mujyama twari duturanye kikira ko akaba yagikora ariko ejo yari imutse wowe nawe wambonera nange uwonze ubu ngubu yagiye no mu misi
wowe ni numukirisitu aranasenga nyombere kigorje ngo cyagiye no mubi rata wowe nyibwirira bani gere abiza kazi nkora ntacyo tingiwe ngira nimo kabisa uvuze ukuri cyira kwa gakwiye kugikora rata nyibwira wowe wasanga unamuzi wowe mpabona ushaba ngo uzanye nabantu wapi ariko ndabazi pe barahari barahari beshi cyane ariko byasaba akantu gatutse kuko bansabye amafaranga menshi cyane ariko nubu nabo nuwo narinzi nayo nikiwerewere y'ikintu kiraho ngaho kikigorje bivuze ngo cyaturaburize cyaturaburizanye ne gitinya babakapa kandi ngo uyo ngo hari umuntu kandi icyo nzi ni ikintu kikundira kuvumba nagisize inyumiri ya rwose ndabona rwose ibi ngibi bitakiri ibiryo ahubwo akanakazi bagiye gukora nako ndagakora okay bwatsinze bazane bari tayari bari tayari ngire babindi uri tayari sha ahubwo igiye cyaburyo urimo uracyangiza ko ndi ufite ubwoba sha eh rero namfite ubwoba ahubwo twagiye dura n'amasaha ari kugenda ndagutekereza boss ngiye n'amafaranga agira vuba cyo ufite ubwoba wowe ndabona wana birakarimo wowe ushobora kubizobereye mu nzobere zahe ariko gakeye urumva nagiye nkora hano yeshi baranze kaje banyitabaza nta mpamvu rero koko nta mpamvu ariko se nashakaga abantu bataratu none muri batanu nakuntu cyakigorje wari kukibwira kikaza wamemukiye rwose wapi namusize iryiriya nanavuge ngo sankurikire ariko se nkawe wansize iryiriya unsigaye ntabwo turi kumwe rero uragenda unsiga iryiriya njyenyine wowe ndakuzi kuvugana nawe ndabizi neza boss nyibwira ako kazi uri kuyunguye akazi wagashobora uri tayari ko akazi wagakora umva boss ngiye ikintu nshaka ni ukumpa akazi ibindi byose ubimbaze akira Bagase niyi bagase arimo akazi yambara shana none yaka kabage nsuba kana akazi mwamugiye kuma ngo mundabure rwose mumbwire pe okay twagiye nta mikino umva boss ngiye ikintu cyambere mwubwiye mbwira ko kazi nkakore ureka kwirwa mbaza byishye ka ngiye tayari boss ariko se nawe ko France uri tayari nuko uri ku Imana tayari ino bag rero irime gisaso ngiye kukiturukirizaho ndebe Oh, bro! Since I was wise, I am meeting me, but me. What you just says? Ara wewe waje munyine muri gere kiki araranye kiri cyo kumanya ko ngiye bundi tujye tuvuga ibintu tubisomye mu baberanyo ngiye ni gutuma igisaso ngiye nare napanze ni nawe kuramo igisaso nakubwiye ngo urakomeza kwinyeganyiza kiraguturikana basore banje muze twigendere ubu niki murangi gende kwigendere aho tuzawita mana karame sasa tujye kuguturikana kuri kimana Ibyo se ni ibi ngo hano harimo igisaso igisaso ubwo se cyakivuye igisaso cyaba kivuye he rikanze ndebe ngo igisaso muri aka gabaga se harimo igisaso data babwire ibyo ntago biraza koroha pe ariko sha mu ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogoshingaje ukabuye ni Kigali nkabo mbona umeze nkazo waje bakakogosha ukazuriwa